ndabasuhuje abakunzi ba cano yacu nyemwakoze subscribe ndongeye ndabashimiye nawe utarakora subscribe iki nicyo gihe cyo kugira ngo ukore subscribe kuko nzi neza ko ino cano uzigiraho ibintu byinshi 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 cyane hari umuntu atubajije ngo ni gute bashyiraho aba user barenze umwe kuri computer ugifite computer ugakenera ko ushyiraho aba user barenze umwe wenda nk'urugero hari igihe umuntu ushanga afite nka user imwe ari abantu bose bakoresha rimwe na rimwe bagasiba document zawe bakangiza ibintu birimo kandi wagakwiye kubaha user runaka bakoresha document zawe ukazimburira ku yindi user rero iki kibazo yarakimbajije niyo mpamvu nanjye mise ngekora muri no video ngo nkwereke ni gute wakora user nyinshi muri machine imwe hamwe ugakora login ukwaho ahandi ugakora login ukwaho ndetse n'ahandi ukagenda ukora login ukwaho rero nimuve ku murongo nimuve hano kuri channel yacu ndabizi neza ko ni byinshi cyane muzamenye so rero nta kindi kintu ukora fata computer yawe ugakanda ahantu hari window umaze gukanda kuri window ubwo tuvuga umuntu ukoresha window 10 uhita ujya kuri setting ndabizi window 10 setting ya yandi biri ngira ngo urahabona hano hejuru ahanga ukayifungura nyine tu imaze kuyifungura uraza ahanga hari account dore nga hano hagati hejuru ya privacy handitseho account ugakanda double click ugakandaho inshuro ebyiri so iyo umaze gukandaho inshuro ebyiri bite na mudasobwa yawe uza ahantu handitse ngo family and other users hano left ndaje nshyireho akantu kagaragaza ahariho n'ubundi kugira ngo ujye ubibona so aha ahantu hari family and other user hari igihe haba hari hano hejuru top hari igihe haba hari hano ku ruhande so ubwo wewe urasoma rino jambo family and other user so tugiye kwadingaho umuntu umwe muri family noneho ndi tukanda hano hejuru add family member biratugora nadusaba gukoresha gukora icyo bita administration cyangwa se ku Microsoft email cyangwa se account kandi twe ntabwo tubishaka nta na internet dufite turete twizira hano hantu hasi handitse ngo other user nako dusanga dufiteho umuyuza bita korenda tugiye kwadingaho undi muyuza niyo mpamvu tugiye gukanda hano noneho tugiye bahita baduha indi new window none new window bahita baduhaye cyangwa se ifungutse hano hantu habanza turashyiraho izina dushaka kwita iki uwo muyuza iyo user turayitirihe izina ngiye kwita test nyine cyangwa se igerageza hano rero bayiha password make sure password igomba kuba iri strong ku bandi bantu ariko kuri wowe igomba kuba nyine wewe uyizi ariko ku bandi bantu batapfa guhita bayimenya vuba nk'ubu nta muntu wamenya karagita nanditse hari byazamugora kugira ngo azasacinga amakaragita none hano hari ibibazo bakubaza ibyo bibazo ugenda ubisubiza nyine kugira ngo deri igihe uzaba ushaka kurisendinga password cyangwa ibindi bintu bazakubaza bya bibazo ubisubize kugira ngo bigaragare neza ko ari wowe iyo uragenda ubisubiza nyine ugenda ubisubiza urabona hano kizeho uyu wa location bugesera ushatse wansanga bugesera kuko niho mba nibereye jya ugende wuzuza nawe uruzuza uko ubishaka nturangiza nyine tu numara kuzuza nta kindi kiraba gisabwa ngo ukanda next mugihe tucyuzuza bino bibazo mwibutsa gukora subscribe nimba utarabikora rwose kandi unyandikira hano muri comment nawe ikintu wifuza ko twagufasha neza cyane turahita tugufasha tugiye gukanda next tumara gukanda next ahangaha hano hasi kuri toolbar hahita haza akantu ka notification ukagafungura ugahita wemeza so ndabona record yanjye itari ko recordinga ariko nyine uragafungura ugahita wemeza so iyo user yawe ihitiza igahita iza aho izindi user ziri cya okay hari igihe gatakiza namu gato gafungura ariko record yanjye nzi ko recordinga ariko nyine urabona ko test ihise izamo nayo muri roko account bivuga ngo twayihaye password itandukanye na password ya korenda ndetse itandukanye na password y'iyindi user irimo so ushobora kuyikoresha ukayiha umuntu akayikoresha yenda udashaka kwa kuvangira reka tuze hano kuri
kuri start turebe hano hari abayuza babiri turasanga babaye abayuza bangahe batatu urabona ko na test nayo yicumitse ndukora sign out hariya turita tugira gute turita tuzibona zose uko areshatu duhitemo imwe dushaka gukora login wenda for example reka bigerageze urebe urabona ko zise zizareshatu hano ugomba gushyiramo password ugahita ukora iki login cyangwa akoze kukureba video yanjye nyandikira muri comment hano ufite ikibazo iwana ndahari ngo ngufashe kandi wibuke gukora share like comment bye bye ya inizo pro.